uyu munsi ukaba muri situation umuntu akavuga ngo narashatse ngo umugabo nashatse ngo ibi n'ibi ngo ntabwo abyemera ariko niba atemera ibintu imana yawe yemera ugahitamo kumwumvira aho naho ni ikibazo kuko niba washobora kumvira umugabo wawe kuruta uko wumvira imana ni ikibazo kuko wibuke ko ntabwo umugabo wawe yigeze gupfira ku musaraba niba washobora kumvira umugore wawe kuruta uko wumvira imana wibuke ko umugore wawe atigeze gupfira ku musaraba niba uri gukora ibyaha uri gukora amanyanga ngo kugira ngo ubone ukuntu urera abana bawe wibuke ko abana bawe utigeze bapfira ku musaraba ntabwo uri imana yabo umenye ku gihe cyose wabutanahari babaho wa mwana we niba uvuga ngo umubyeyi wanjye ntabwo ibi n'ibi niba byemera ariko kandi ibyo atemera bikaba byubahisha imana urahitamo kumvira imana cyangwa se wumvire uwo mubyeyi ndabasuhuje mu izina rya Yesu imana yacu iduha umugisha twese abakurikiye ijambo ry'imana ni muri wa mwanya duhuramo tukaganira ijambo ry'imana tukumva icyo imana itubwira icyo itwigisha ndetse ikatubwira nicyo itwifuzaho rero ndabashimiye mwese turi kumwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'imana reka dutangire dushimira imana turagushimiye imana yacu turaguhimbaje muremyi w'isi n'ijuru imana y'icyubahiro imana y'ubutware n'ubushobozi kandi imana yo kwiringirwa ni wowe uri hejuru ya byose kandi usumba byose ni wowe so mwami wacu Yesu Kristo kandi ni wowe duhimbaza ibihe byose imana tugushimiye n'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe reka twigishwe nawe reka duhugurwe nawe kandi ijambo ryawe risubize imbaraga mu bugingo bwacu ryongere duhembure kandi ritugorore aho tutagendaga neza mu izina rya Yesu Kristo rikomeze ribe nka ya mbuto nziza igwa mu mitima y'ubutaka bwiza ishobore kwera imbuto mu izina rya Yesu amahoro yawe nagumane natwe rero mu izina rya Yesu Kristo amen tujyogane ijambo ry'Imana nge tugiye kubana muri uyu mwanya n'indayambaje odire nkuko dusanzwe tubanamo muri uyu mwanya mu kiganiro umutsima w'ubugingo uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo komatana n'Imana ego komatana n'Imana cyangwa se kumaramaza kugumana n'Imana bikaba icyemezo cy'umutima wawe kubera yuko ni icyemezo n'ubundi kidasaba ko kiba kirimo abandi bantu ni icyemezo ufata wowe wenyine mu mutima wawe wagira amahirwe ukabona undi mugenzi nawe wafashe icyo cyemezo mukagendana ariko gahunda nuko icyemezo ari wowe ugifata mu mutima wawe rero nanjye niryo jambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye uno munsi kugira ngo tuganire muri kugutangira umwaka abantu benshi baba bafite imigabo n'imigambi myinshi bafite ibyo basezeranya Imana byinshi cyane ariko hari gihe rimwe na rimwe usanga yenda umuntu asezeranya ibintu Imana kubera ko afite ubwoba ko atatekezaga ku mwaka azabugeramo yabona wigezemo akabwira Imana nzakora ibi n'ibi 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 ariko byazagera hagati akabona burya nakidasanzwe cyabaye akaba yabivamo ariko ndakwifuriza yuko wowe ibyo waganirije Imana uyu mwaka utangira ibyo wasezeranije Imana kubera yuko Imana iduha amasezerano yaduhaye amasezerano mu ijambo ryayo dufite ariko kandi natwe tujya tuyiha amasezerano sinzi wanda we niba nta masezerano ujye uyiha ariko hari ukuntu natwe tujya tuyisezeranya tukayibwira ngo tuzamana tuzabigenza gutya hari ibyo tutagenzemo neza mana tugiye kuzabihindura hari uburyo tutabanye nawe neza tugiye kuzabihindura hari amasezerano natwe tujya duhereza Imana ndakwifuriza rero ko ibyo ubwira Imana nawe wazabisohoza kubera yuko niba nawe wifuza ko iby'Imana yakubwiye izabisohoza nawe ndakwifuriza ko ibyo wabwiye Imana wazabisohoza kubera yuko Imana yo niyo kwizerwa nta kabuza ibyo yadusezeranyije izabisohoza ahubwo ikibazo wowe ibyo wasezeranyije Imana uzabisohoza kubera usanga tubaho ubuzima tubwira Imana ngo mana ibintu wambwiye ko bitinze mana se ni wowe mana ariko se wowe ujye utekereza ku byo ubwira Imana byibura utekereza ku byo ubwira Imana ibintu ejo ukabyica utekereza ku byo ubwira Imana ibintu ngo nzabigenza gutya mana ntabwo ngibi nzabisubira ejo ukabyongera amasezerano uhereza Imana ukayica buri munsi nubwo Imana itameze nkatwe nyine ngo ibe nawe nayo yasubira kudukora nk'ibyo tuyikora ariko ubundi natwe ntabwo twubahiriza amasezerano duhereza Imana ariko reka nk'uko uyu mwaka nyine gutangira ufite imigambi mishyashya wafashe ufite ubuzima bushya ushaka kubanamo n'Imana nicyo ngicyo cyongeremo cyuko nawe ibyo usezeranye Imana
ugiye kuzajya ubyubahiriza kuko nibyo bikwiriye umuntu wese akijijwe. Rero turebe abantu bagiye bomatana n'Imana kubera yuko ari ubuzima tugeramo busaba ko ubuhagarara womatanye n'Imana, umaramaza kugumana n'Imana, kuko hari igihe uba mu buzima bw'ubukene cyane cyangwa bw'ibibazo byinshi cyane ku buryo bisaba ko warumatanye n'Imana kugira ngo ugume muri iyo situation urimo, ureke kujya kwicira inzira. Hari n'igihe umuntu aba mu bisubizo byinshi cyane, byinshi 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 byinshi, ku buryo ibyakwirukansaga, ibyakurizaga, ibyakubuzaga amahoro byose bigira aho ngaho byose bigasubizwa pe, bigasubizwa rwose, naho ngaho uzahagarara womatane n'Imana. Kubera yuko akenshi aho ngaho abenshi bajya bashyira hasi agakiza bagakomeza ubuzima bwaho bo, bisa nkaho Imana bari bayitegereje ngo Imana ibakorere ibyo bashaka gusa ubundi bigendere. Ariko rero yaba mu bibazo bikabije cyane, umuntu uzaguma guhagarana n'Imana ni umuntu womatanye n'Imana mu mutima we. Yaba mu bisubizo byinshi cyane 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 bya bindi tuvuga ngo uriya muntu yarasubijwe, nabwo uguma guhagarara neza ubana n'Imana ni umuntu womatanye n'Imana, ni umuntu wahisemo kubana n'Imana bitagendanye n'ibyo Imana imuha cyangwa itamuha. Kubera yuko ubwo nibwo buzima buramba, naho ubuzima bugendanye n'uko hari icyo ushaka ku Mana, iyo ukibonye uragenda. Ariko ubuzima bwomatanye n'Imana iguhaye itaguhaye nta kibazo. Nibyo ijambo ry'Imana rivuga ngo naho imitini itatu ngo inzabibu nizere ngo ntakabuza ko nishimira umwami wanjye Yesu iminsi yanjye yose yo kubaho. Ariko kandi rero n'imitini nitoha nabwo kandi uzagume uwishimira umwami Yesu umugumeho. Kubera yuko usanga hari ubuzima tubamo tukabana n'Imana cyane, tukomatana n'Imana mu by'ukuri, ariko tukomatana n'Imana kubera ibibazo, ibisubizo byaza tukagenda. Ni ikibazo gikomeye cyane, ndakwifuriza yuko wafata ingamba mu mutima wawe zo komatana n'Imana, kuko umuntu womatanye n'Imana nta kintu na kimwe urumva ko womatana n'Imana nuko wowe n'Imana muba mwarabaye umwe, ku buryo nta kintu na kimwe gishobora kubatandukanya. Urabona nk'iyo umuntu agiye kunywa icyayi agafata icyayi agashyiramo isukari akabivanga, nubwo baguha ikizami gimeze gute ngo isukari ongera uyishyure ukwayo n'icyayo gishyure ukwacyo, ntabwo byakunda. Kubera yuko iyo byamaze kwivanga biba byamaze kwivanga, niba byahindutse kimwe, havuyemo ikintu kimwe. Rero ubwo buzima nibwo nanjye nkwifuriza, nibwo Imana itwifuzaho ko tubaho ubuzima Imana natwe duhinduka umwe, ku buryo nta kintu na kimwe gishobora kugutandukanya n'Imana, ku buryo nubwo haza ubukene bukomeye cyane budashobora kugutandukanya n'Imana, budashobora gutandukanya wowe n'Imana. Mwibuke rwa rugero rw'icyayi n'isukari, numva n'ubwantu bakwishyira hamwe bakiteranya kugira ngo biba bitandukanye, bongere bafate isukari ukwayo bafate n'icyayi ukwayo, ntabwo byapfa gukunda rwose. Uko rero niko nawe nkwifuriza ngo ube muri ubwo buzima, yaba ubukene bukabije niburamukabuze buzasange ufatanye n'Imana, waromatanye n'Imana ku buryo nta kintu na kimwe gishobora kubatandukanya. Niharamuka haje indwara ikomeye cyane izasange waromatanye n'Imana ku buryo idashobora kugutandukanya n'Imana, niharamuka haje gutabwa n'inshuti n'imiryango bizasange waromatanye n'Imana cyane ku buryo bidashobora kugutandukanya nayo. Ni ukuvuga ngo niba kwirukana ku kazi, nuba n'ubura urubyaro, nubura ikintu icyo ari cyo cyose cyaza ku buzima bwawe, kizasange womatanye n'Imana ku buryo kidashobora kugutandukanya nayo. Kandi nanone nugira no mu bisubizo cyane, ukabona amafaranga menshi cyane nk'ayo uri musaba, nabwo amafaranga azasange waromatanye n'Imana cyane ku buryo udashobora gutandukana n'Imana. Nubwo abantu bagukunda benshi cyane, isi yose ikagukunda, isi yose ikakwemera, ikavuga ko ari nta busa nawe, ibyo nabyo bizaze bisange waromatanye n'Imana, ntibigutandukanye n'Imana, kuko ibyo byose nabyo bijya bitandukanya abantu n'Imana. Ni ukuvuga ngo ikintu icyo ari cyo cyose, yaba cyiza yaba ikibi, kizasange waromatanye n'Imana ku buryo ari nta kintu na kimwe kiriho mu isi gishobora kugutandukanya n'Imana. Uko nk'uko niko Paulo avuga, akavuga ngo mbese ngo niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu.
akavuga ingero zose batse ati zo nubukene akavuga ati ibyo nabyo nago byashoka nuburwayi se nukwangwa se nige akavuga ati menye ko niyo rwaba urupfu rudashaka kunandukanya n'umwami Yesu Kristo ruvuga ngo umuntu umaramaza agahitamo komatana n'Imana kugera aho hantu asigara yibaza wenyine ngo ariko se koko niki cyantandukanya n'Imana wakireba ugasanga koko nta kintu kimwe cyagutandukanya n'Imana aho ngaho riho uzabushikamye by'ukuri Reka turebe ijambo ry'Imana muri Danieli ibice igice cya mbere umurongo w'8 ndibaza benshi barahazi ni inkuru za Danieli n'abahungu batatu n'abasore batatu bari barajyanywe ibaburoni bajyanywe bunyago bajyanwa ibaburoni yari Danieli n'abasaduraka na Meshaki na Abedenego murazi uko umwami yavuze yasabye ne ko bamurebera bamurebera abana b'abanyabwenge aha reka turi ku 13 haravuga ngo nuko umwami ategeka Ashipenazi umutware w'inkoneze kuzana abana b'abasore bamwe bo mu Bisiraheli bo mu muryango w'umwami n'abimfura bandi wumve abo bana b'abasore kuntu bari bameze ngo kandi batagira inenge ahubwo b'abanyaburanga b'abahanga mu by'ubwenge bwose bajijuka mu byo kumenya bingenzuzi mu by'ubwenge kandi batinyuka guhagarara mu nzu y'umwami kugira ngo abigishe ubwenge bw'abakarudaya n'ururimi rwabo urumva hano umwami yaravuze ngo bamushake nyine mu bana b'abayuda bazane mabana b'abasore mwumve namwe ibyo yashyizeho bigomba kugenderwaho nuko abantu bagomba kuba abanyabwenge bagomba kuba ari beza bagomba kuba bajijutse urumva bari abana b'abasore bajijutse nyine bameze neza kugira ngo ari bo bazanire umwami ariho havuyemo nyine Danieli na Meshaki na Abedenego na Saduraka kubera yuko uyu munsi ari usanga kuba umuntu ari umunyabwenge yumva ngo ntabwo yamenye Imana kuba umuntu ari mwiza kumva ngo ntiyamenye Imana ariko ndakubwira mwene data waba uri umunyabwenge ubuke kubwo bwenge ni Imana yabuguhaye impamvu yabuguhaye rero no kugira ngo uburamishe Imana nagari kugira ngo ubukoreshe mu guhakana Imana kubera yuko ubwenge dufite Imana irekuyeho gatoya wasigara utazi no kwiyambika n'umwenda bisaba ko abantu bakwambika rero byose dufite tubikesha Imana niyo mpamvu dukwiye kubaho ubuzima ibyo dufite twebwe ubwacu bikambaza Imana wowe musore cyangwa se mukobwa umwiza ubwo bwiza bwawe bukuye kuramya Imana bugahimbaza Imana nabwo ari ubwo kugira ngo usuzugure Imana nabwo kugira ngo ute Imana kuko uyu munsi usanga munavuga ngo ngusunga ubwiza bwanjye ngo nanguko kurana ngo ntabubyaje umusaruro ariko umusaruro ukwiriye kubyaza ubwiza bwawe ibyo wita ubwiza nubwo twese turi beza kuko twaremwe n'Imana ibyo byose ukwiriye kubyaza umusaruro mukuba Imana kuko urabona izi kriteria zose bagendeyeho zatumye abantu bana b'abasore bane bafatwa kandi byagize umumaro kubera yuko bubahaga Imana tubona rero iyo bamaze kubafata urumva na abantu baje banyazwe umwami bakabahitamo urumva kuba bari bamaze kuba ima umwami ari we wabahisemo ubwabyo ni namahirwe twakwita ko ari amahirwe akomeye cyane ariko kuri aba bana b'abasore amahirwe akomeye cyane no kuba Imana ibemera bivuze ngo kuri bo nta kindi kintu gihagarara imbere yabo ngo gihinduka amahirwe kubera yuko amahirwe namwe nuko Imana yabemeye hari umuririmbyi wavuze ngo amahirwe mfite none ngo nuko Imana yanyemeye nuko Yesu yanyemeye nabo rero nubwo uyu munsi umuntu yabyita amahirwe kuko uyu munsi wibaze ngo ngewe bingezeho ukomeye cyane umunyembaraga utegeka akavuga ngo bamitemo nje ndira ku meza ye wakumva ari amahirwe akomeye cyane kuko uyu munsi usanga unavuga ngo wao tujya twirata abantu munakavuga ngo nziranye na kanaka nziranye na kanaka nageza hanaha nasangiye na bakanaka ariko nyamara ibyo byose nana kimwe cyo kwirata kirimo kuko icyo kwirata no kwirata umwami Yesu ijambo ryo ravuga ngo uwirata yirata umusaraba kubera yuko ibindi bintu byose yaba ari guhura n'abakomeye ntabwo byagukiza ku munsi mubi gusangira n'abakomeye ntabwo byagukiza ku munsi mubi ntabwo kuba uvuka mu bakomeye byagukiza ku munsi mubi ikintu cyagukiza ku munsi mubi ni umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo niyo mpamvu Imana iyo ivuga iravuga ngo umuntu wirata ngo yirate umusaraba yirate umwami Yesu yirate ko yababariwe kubera yuko icyo nicyo cyonyine cyo kwirata gihari no kwirata umwami Yesu rero ibyo wakwita amahirwe bindi byose ntabwo ari amahirwe ahubwo amahirwe ni ukuba
Imana ikwemera. Icyo nicyo kizagutambutsa. Naho ibyo twita amahirwe, ejo hari igihe bihinduka ibyago, ejo hari igihe birangira bikava mu nzira, ejo abantu bashobora kuba bakwemera, ejo bakaba batakikwemera, ejo abantu bashobora kuba bagukunda, ejo bakaba batakikukunda, uko nguko niko umuntu hameze. Niyo mpamvu amahirwe dufite nuko Imana yatwemeye, kandi ibyo ngibyo ntabwo bizakuka n'umunsi n'umwe. Rero ayo niyo mahirwe akomeye dufite. Niyo mpamvu Danieli na Saduraka na Meshaki na Abedenego kuba bari umwami yarabahisemo ntabwo bijya gukanga imitima yabo cyane, kuko hari umwami w'abami wabahisemo kandi nabo bemeye gukurikira. Abo bana basore rero bari barumatanye n'Imana mu rwego rukomeye cyane, ku buryo bari barageze nyine hariya Paulo avuga ngo ndetse naho rwaburupfu kuri bo nta kintu na kimwe cyashobaga kuba, kuko ubundi uyu munsi niba hari ikintu gishobora kuza kikagutandukanya n'Imana mu by'ukuri, nta nubwo warahuye n'Imana by'ukuri, ntabwo mpamwe warahuye by'ukuri. Mukomeze mwibuka urugero nabahaye rw'uko udashobora gufata icyayi wavanze n'isukari ngo usubire ubitandukanye, isukari wongere uyibone kwa kundi wayishyizemo yari imeze, hanyuma ngo n'icyayi ukibone kuri. Uko nguko bitashoboka, niko bitashoboka ko umuntu womatanye n'Imana ushaka kumutandukanya n'Imana. Niyo mpamvu n'urupfu iyo ruje rwabatwara, kubera yuko n'urupfu mu mbaraga zarwo zikomeye, narwo nirushobora gutandukanya Imana n'umuntu womatanye n'Imana. Rero ndakubwira ngo wisuzume mu mutima wawe, niba hari ikintu cyiza kikagutandukanya n'Imana, wisuzume ntabwo uromatana n'Imana. Kubera yuko umuntu womatanye n'Imana ntacyo cyamutandukanya nayo, ntabwo byashoboka. Ntabwo byashoboka ko hari icyamutandukanya n'Imana. Rero nawe wisuzume, niba habaho ubuzima, niba ujya ubona amahirwe, ibyo wita amahirwe bikagutandukanya n'Imana, cyangwa se niba uhura n'ibyago nabyo bikagutandukanya n'Imana, urebe neza ntabwo womatanye n'Imana. Kuko umuntu womatanye n'Imana, turaza kubona abagize amahirwe akomeye cyane, ariko ntibyigeze bibatandukanya n'Imana, kuko bari baromatanye nayo ku rwego nta kintu kimwe gishobora kubatandukanya nayo. Turabona n'abandi bagize ibyago bikomeye cyane, ariko nabo kuko bari barumatanye n'Imana ntibyashobokaga yuko batandukana nayo. Bumatanye nayo ku rwego bidakunda ko batandukana, naho bababara mu mibiri yabo, naho bapfusha ibyo bakunda, ntago byashoboka. Aha rero Danieli na Saduraka na Meshake na Abedenego babategekeye ibyo kurya byo ku meza y'umwami. Hano nibyo tugiye gusoma ku murongo nuwa gatanu, ngo nuko umwami abategekera igaburo ry'iminsi yose rivuye ku byo kurya by'umwami n'umusa wa vino umwami yanywagaho, kandi ngo babarere imyaka itatu nishiraho ne guhagarara imbere y'umwami. Urumva muri bya bindi byacu twavuga ngo yine ni amahirwe akomeye abagiye kujya bajya kurya ku biryo by'umwami, namwe kandi murumva uko ibiryo by'umwami biba bimeze, ameza y'umwami uko bateguye. Urumva ko ni ibintu bidasanzwe mu by'ukuri. Ariko aba bana b'abahungu batatu, kuko bari mu gihugu cy'i Babuloni, igihugu kitazi Imana, igihugu kisenga ibigirwamana, ibintu ibyabo byose, nk'uko natwe dushimira Imana ibyo tubonye byose, nabo ibyo babonye byose babishimiraga nyine ibigirwamana byabo. Uko rero ushimira Imana ibyo kurya wabonye, niko nabo ibyabo babishimira ibigirwamana, kuko nibyo bazi, nibyo rero bashimira nibyo kurya byabo. Danieli yo kuri bano bana b'abahungu bane ntago bashaka kujya kurya ibintu byo kurya byamaze kumurikirwa abadayimoni, byamaze kumurikirwa ibigirwamana. Kuri bo nubwo mu bigaragara ari ibiryo byiza, byakabaye ari amahirwe, bari abantu b'abanyagano bajyanywe mu gihugu kitari icyabo, bakabaye rero bavuga ngo tugize amahirwe twebwe ntago tuzabaho nk'impunzi, ahubwo tugiye kujya turya ku byo kurya by'umwami, ni amahirwe akomeye cyane. Ariko kuri bo ntabwo ari amahirwe, kubera yuko ibyo bintu ntabwo biciye mu nzira zubaha Imana. Ibyo kurya by'ibwami ntabwo bihumanuwe, kubera yuko ntibijya bishimirwa Imana, ahubwo bishimirwa nyine ibigirwamana byabo. Niyo mpamvu iyo turebye ku murongo w'umunani ngo maze Danieli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yari yatumye Danieli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe. Nuko umutware w'inkone abwira Danieli ati, ndatinya umwami databuja wabategekeye ibyo muzarya n'ibyo muzanywa, kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana, muzaba munshyize mu kaga gatere umwami kunca igihanga.
Kumurongo wa 11 nuko Danieli ahera akabwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'inkone kurera Danieli na Hananiya na Mishayeli na Azariya ati ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10 baduhe ibishyimbo aba ari byo turya n'amazi yo kunywa uzabone gusuzuma mu maso hacu naho abandi basore barya ku byo kurya by'umwami uko uzabibona ari abe ariko uzagenza abagaragu bawe Imana yacu nihabwe icyubahiro. Urumva kuko bari bamaze kumenya ko ibyo kurya by'umwami Nebukadinezari biba byamurikiwe abadayimoni biba byamurikiwe ibigirwamana bo rero banga kurya ibyo bintu byamurikiwe ibigirwamana ibyo bintu byitwa amahirwe ubundi abandi bakaba bavuga bati ni amahirwe akomeye cyane bo kuri bo kuko bitubahishije Imana barabyanga bahitamo kurya ngo ibishyimbo bakanywa n'amazi. Umwa uwabareraga rero aravuga ati se kuko umwami yaravuze ko bazabarira imyaka 3 bakabamuzanira avuga ati ibyo bintu ni mu birya rero bizatuma mumera nabi hanyuma muzabe mugaragara nabi ku munsi wo kuberekana kubera yuko isi itekereza ko kumera neza kugira ubuzima bwiza hari ibintu biba byaragiye bishyirwaho bakuvuga ngo umuntu ari ibi nibi ngo bimurinde indwara izi nizi nibyo ni byiza ariko hejuru y'ibiryo hari Imana. Kubera yuko ubuzima bwawe no kubaho kwawe neza nubishyira mu byo uzarya uzagira ibibazo kuko ibyo kurya ntabwo bikizi ntabwo birindirwa narwo birinda urupfu ariko Imana yirinda ibyo byose rero ni byiza ko turya neza tukarya ibyo bifite umumaro ariko niba ari ibyo ushyizemo ibyiringiro kuburyo uvuga ati nindye ibi nibi bizatuma ntarwara ibi nibi nindye ibi nibi nzaramba uzamwara kubera yuko kuramba no kumera neza bituruka ku Mana. Hano rero Danieli we yari yarabisobanukiwe azi neza ko kumera na kwabo neza ntabwo guturuka mu byo barya guturuka mu kubaha Imana. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ahubwo turi twe tuzarya ibishyimbo. Amwaze tugerageza iminsi 10 yonyine urebe uko turi batumeze turabibona iyo ukomeje gusoma muri iki gice ubona ko bari iyo minsi 10 yarabagerageje abona bameze neza cyane kubera yuko twebwe abubaha Imana twebwe bahisemo gukurikira Imana kumera neza kwacu ntabwo guturuka ku byo turya ntabwo guturuka mu mazu tubamo ntabwo guturuka mu mashuri twize kumera neza kwacu guturuka ku mwami wacu Yesu Kristo watubambiwe nahabwe icyubahiro ibyo ngibyo iyo wabisobanukiwe nta kintu na kimwe gishobora kugutandukanya n'Imana kuko uyu munsi usanga tubaho ubuzima umuntu yabona akazi bagutegeka gukora ibintu bitagenda neza akavuga ngo nabigenza gute se bigatuma utandukana n'Imana ariko umenye ko nushobora gutandukana n'Imana ntiwigeze womatana nayo n'ubundi kuko umuntu womatanye n'Imana kabone nubwo itegeko rivuye ibwami ngo bajye barya ibyo kurya bo ntago bigeze babyemera kubera yuko bidaciye mu kubaha Imana ntibigeze babyemera. Uyu munsi ukaba muri situation murakavuga ngo narashatse ngo umugabo nashatse ngo ibi nibi ngo ntabwo abyemera ariko niba temera ibintu Imana yawe yemera ugahitamo kumwumvira aho naho ni ikibazo kuko niba washobora kumvira umugabo wawe kuruta uko wumvira Imana ni ikibazo kuko wibuke ko ntago umugabo wawe yigeze gupfira ku musaraba niba washobora kumvira umugore wawe kuruta uko wumvira Imana wibuke ko umugore wawe atigeze gupfira ku musaraba niba uri gukora ibyaha uri gukora amanyanga ngo kugira ngo ubone ukuntu urera abana bawe wibuke ko abana bawe utigeze bapfira ku musaraba ntabwo uri Imana yabo umenye ku gihe cyose wabutana hari babaho wa mwana we niba uvuga ngo umubyeyi wanjye ntabwo ibi nibi byemera ariko kandi ibyo atemera bikaba byubahisha Imana urahitamo kumvira Imana cyangwa se wumvire uwo mubyeyi niko ba Petero byagenze igihe bamaraga kubafungura amaze kubakubita barababwira ngo ngani mugiye nwa kuno mwongere kubwiriza ubutumwa bwiza barasubiza bati se ni byiza ko twumvira mwebwe kuruta uko twumvira Imana. Niba mu buzima bwawe hari itegeko riza rigatuma itegeko ry'Imana mu buzima bwawe urishyira hasi umenye kutigeze womatana n'Imana kandi kutomatana n'Imana bizaguteza akaga n'ibibazo kubera yuko Danieli nubwo itegeko ryari ryaturutse ibwami ibyo nta kintu bivuze we icyari bukore ni ikigendanye no kubana n'Imana kuko nashobora kwemera kubaho ubuzima butari kumwe n'Imana niyo mpamvu rero ajye kurya ibyo bagiye kurya byo kurya byo ku meza y'umwami batandukana n'Imana kandi kuri bo ntibashobora gutandukanywa n'Imana n'ibyo kurya bashobora gutandukanywa n'Imana n'ibyo twita amahirwe ahubwo bahitamo gufata ibyo byitwa ko bisuzuguritse ariko nyamara bakubaha Imana kandi turaje turebe yuko mu basore umwami yahisemo akabona bameze neza abo basore nibo bari barimo bivuze ngo nabo bandi bariye ryagaburo rya buri munsi niryigeze rituma bagira ayo mahirwe niryigeze rituma bamera neza uyu munsi ntabwo abantu bubaha Imana bazabaho nabi
ushaka kuba wabona uyu munsi ukabona uri mu mahirwe kuko uri mu byo wita amahirwe bitari byo uri mu byaha uri kugenda mu nzira zidakwiriye ariko ujye utinya umuntu ubaha Imana naho yaba asuzuguritse uyu munsi naho wabona umusumba umuri hejuru ari kumenya ko iherezo niwe uzazamurwa ugashyirwa hasi kubera yuko Imana ngo abiboni bacisha bugufi ariko abayubaha irabazamura cyane ikazamura ihembe ryabo rero wewe urimo wubaha Imana urimo ubona abantu bavuga batari ko ubwo buzima urimo zakugeza he wewe wemeye gutandukana n'ibyari bikomeye wewe wemeye kurekura ibyitwaga amahirwe ariko bitubahishije Imana ukemera kubirekura ukagukomeza Imana ugafata Imana ndakubwira ngo wahisemo neza komeza nubundi iherezo niryo risobanura ibintu uyu munsi byo twita amahirwe siyo mahirwe yejo ibyo twita ibyago by'uyu munsi si byo byago byejo nta byago kumukiranutsi nta byago kumuntu ubaha Imana amahitamo yawe niba ari Imana humura naho uyu munsi byagaragara yuko utameze neza naho uyu munsi byagaragara ko hari abagusize ariko niba amahitamo yawe yarabaye kubaha Imana ana humura kwiherezo niwe uzanesha humura kwiherezo niwe uzatsinda kuko umuntu ubashye Imana ni utsinda dukomeje hepfo ku murongo wa 17 ngo maze abo basore uko ari bane Imana ibahakujijuka no kuba bahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge ariko Daniyeli yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose no gusobanura inzozi nuko iyo minsi yo kubazana yategetswe n'umwami Nebukadinezari ishize umutware w'inkone ajya kuba mumurikira bahageze umwamaganira nabo mwumve neza iryo jambo ngo ariko mu bandi basore nihabonetse uwahwanye na Daniyeli na Hananiya na Mishaeli na Azariya nicyo cyatumye abagira abakozi be mu jambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yababazaga yabonaga barusha abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cye cyose inkubwe 10 mwumve namwe icyo kintu ba bantu bahisemo bo kubaha Imana Imana nabirabubahishije irabazamuye nyuma y'imyaka 3 mwikwe ko byagombaga kumara imyaka 3 rero urumva nubwo abandi babonaga ko bati twebwe turi mu mahirwe twebwe twirira neza tumeze neza barabahisemo ibi nibi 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 bagakomeza birata ariko kwiherezo birasobanutse kuko kwiherezo abazamuwe nabubashye Imana kuko Imana niyizi cyo Nebukadinezari ashaka ni nayo yagishyira muri bo mwibuke ko Imana avuga ngo nkuko amazi aca mu mugende akawuyoboka ngo niko n'imitima y'abami imeze imbere ye niko Imana iyobora bivuze ngo umwa Imana n'umutima wa Nebukadinezari irawuyobora niyo rero ishyiramo no kwemera akemera aba bana b'abahungu bubashye Imana kuko muri byose kwibuke ko Imana iri hejuru ya byose ibyo tubona byose Imana iri hejuru yabyo ibyo tubona bikomeye Imana iri hejuru yabyo ibyo tubona byose Imana iri hejuru yabyo niyo mpamvu igihe iyo kigeze cyo kwemera kwihangana ukagendana n'Imana abanga banyeri namba basore byabaye imyaka 3 wewe bishobora kuba imyaka 5 bishobora kuba imyaka 10 bishobora kuba imyaka 20 ariko komeza ugendane n'Imana kwiherezo niwe uzazamurwa kwiherezo niwe uzemerwa kandi mwibuke neza ko nyuma y'ibyo byose tubicuwe n'ubugingo buhoraho umwami wacu yadusezeranije kuko twahisemo kumwuba iyo ukomeje muri iki gitabo ugakomeza akagera ku gice naho cya gatatu nanone naba bana b'abasore batatu bagaruka Sadurake na Meshake na Bedenego ubwo umwami Nebukadinezari yakoraga igishushanyo cye akagishyira mu kibaya cya Dur akavuga ngo abantu baze kukiramya akavuga ngo abantu baze kukiramya kugira ngo bakiramye nyine nka hariyo mana yaba ariko rero nubwo yari azamuye aba basore batatu ntabwo byari bivuze yuko kubera bazamuye bibutume basuzugura Imana yabo no kuvuga ngo bari baromatanye n'Imana ku rwego aho baba bari hose ntago wabakangisha ngo urabamanura ngo urabashyira hazi uretse no kubamanura nubwo wababwira kuri bubice nta kintu ibyo ngibyo byabibatwaye niyo mpamvu kuba umwami yavuze yatanze kuba itangazo ry'ikubagaho ko umuntu utari bwunamire igishushanyo cye muze kusoma mu gice cya gatatu yuko ari bumujugunye mu muriro kandi mwibuke neza ko aba basore bari bamaze kuba bahitamo bari bamaze gukomera bari bamaze kumva bakomeye bageze ahantu heza ubundi batakabaye bemera gutakaza ariko kuri bo ikintu cyose kitagendanye n'Imana yabo biteguye kugitakaza ikintu cyose cyashaka kubatandukanya n'Imana yabo kuko bidashobora gukunda kuko bomatanye n'Imana ntibishoboka ko nuvuga ngo nta nubwo nta namahitamo bafite nibyo basubiza umwami bakamubwira terega ntago narwo twakaye tugira ikintu tugusubiza umwami rwose kubera yuko ibyo bintu wavuze nta nubwo twirwa tubitekerezaho twebwe uburyo twomatanyamo n'Imana ntabwo byashoboka ko twatandukana nayo
nukuvuga ntibishoboka nta n'ikintu bakora bu bwabo se no kuvuga ngo barabyanze ntibana bishobora ntibana bikora kuko bamaze komatana n'Imana rero urabona ku umwami yavuze ngo uye bagashiraho itanura rya kumuriro akavuga ngo nibaryenyegeze inshuro zirindwi ashaka kubakanga ariko kuri aba basore icyo wabakangisha cyose ntabwo biteguye gutandukana n'Imana yabo nta nubwo byashoboka sino kuvuga ngo ntabwo babyiteguye ngo nabwo bishoboka nicyo kintu kidashoboka nabo nibyo inkwifuriza nibyo Imana itwifuzaho inyifuzaho nawe ikwifuzaho yuko ugera ku rwego bidashoboka ko utandukana n'Imana yawe no kuvuga ngo naho haza ibyago naho haza amakuba nago washobora gutandukana n'Imana naho wabona ko warumaze kugera kuri poste ikomeye cyane warumaze kumenyekana wari kirangirire isi yose yari kuziyakwemeraga ariko nudakora icyo kintu bari kukubwira ngo urahita usubira hasi nta kibazo wemere usubire hasi ariko hasi urasubira nayo n'Imana yawe aho kugira ngo ukomeze uzamuka kure cyane utari kumwe n'Imana wakwemera gusubira hasi uri kumwe n'Imana aho kugira ngo Danieli yemere kuguma ibwami atari kumwe n'Imana yakwemera yemeye kujya mu rugobo rw'intare ariko ari kumwe n'Imana ye aba bana b'abasore batatu aho kugira ngo bazamurwe bapfukame bakomeze baramyigishanye Nebukadinezari yashyizeho Nebukadinezari akomeza bemere ariko batari kumwe n'Imana bakwemera kumanuka mu muriro ariko bari kumwe n'Imana Imana nihabwe icyubahiro kandi ubone neza ko kwemera kumanuka mu muriro kumwe n'Imana nta cyumuriro gutwara kwemera kujya mu rugo rw'intare uri kumwe n'Imana nta kintare zigutwara kuko ibyo byose dukangishwa twibuke ko Imana iri hejuru yabyo ubwo bukene ukangishwa ko wajyanwamo wibuke ko Imana iri hejuru y'ubukene urwo rugo bagukangisha ngo bagusohoramo bakazana n'undi mugore wibuke ko Imana iri hejuru y'urwo rugo wa mugabo we uwo mugabo re ukubwira ngo azashaka undi mugabo wibuke ko Imana iruta uwo mugore wa mwana we umubyeyi wagukanga ngo ntazakurihira minerivare ngo nta kintu azongera kugufasha niba wahisemo kutamwumvira ukumvira ibindi baba byita ibindi nta kibazo wemera uhagarike byose ntabwo umugisha uturuka mu mashuri n'ibindi uturuka ku Uwiteka ikintu cyose bagukangisha kimeze nk'iritanura ry'umuriro ikintu cyose Satani yagukangisha bagukangisha ngo uzaba umushomeri uratakaza poste yawe bagukubwira ngo uzajya muri gereza icyari cyo cyose mwibuke ko abangaba turimo turavuga n'urupfu rwabagezeho bemera kurwinjiramo ariko Imana irubasohoramo kuko ari Imana isumba byose ni nako na Danieli byageze nawe musohoramo iyo turebye nanone tukabona inkuru za Yosefu mwitangiriro ibice ni 39 tubona Yosefu uko byagenze muri azi inkuru ze abenshi uko Imana yari yaramuhaye amasezerano y'ubutware kuri wero yakaba yabona ageze kwa Potifari yabona urwego amaze kugeraho akabona ko ari urwego rukomeye cyane atagomba gutakaza niko ko yari mu gihugu kitarimo bene wabo yari yaragiye kure yabo kuri we kutumvira mu kapotifari byagombaga kumwaka amahirwe bya bindi twita amahirwe ariko kuri we amahirwe ye n'Imana ntabwo ari umuntu niyo mpamvu ikintu cyose kigiye kuza cyo kigashaka kumubwira ngo kiramutandukanya n'Imana ntabwo ari bukemerere ntabwo akemerera ndagira ngo mwumve neza aba bantu bahisemo komatana n'Imana noneho nawe wisuzume urebe ibintu byose bitumure kuri Imana ibintu by'amafutifuti ibintu bizashira kuko nibyo ushaka kuramira ngo bitagenda wibuke ko Imana ibirekuye n'undi ntibyaguma mu biganza byawe rero tureke duhitemo Imana kuko guhitamo Imana nibyo bizatugirira umumaro iteka ryose mu buzima turiho ku isi n'ubuzima bw'iherezo naho ibyo washaka guhitamo byose ibyo uvuga ngo nabigenza ne ngo twabaho gute abana bacu babaho gute ngo si wazubaka inzu muri Kigali gute ngo ubuse wazakora akazi gute udashyizemo amanyanga ngo ubuse wazabona umugabo gute udasambanye mbere ngo ubuse wazabona umugore gute utemeye ibi nibi ibyo byose bikugimbira bikwe ko bizashira ariko kubaha Imana ntabwo bizashira wirekura kubaha Imana emera kubaho icyo bakwita ubuzima bubi ariko uri kumwe n'Imana nkuko abantu basore bemeye kujya mu muriro turabona Yosefu ahangaha yanga gusambana na muka Potifari akemera kujya muri gereza kuko aho kugira ngo agume kwa Potifari atari kumwe n'Imana yakwemera kujya muri gereza ari kumwe n'Imana kuko Imana yo kuba bari kumwe iherezo rye ni ryiza kuko twese iherezo ryacu n'amahirwe yacu ni Imana niyo mpamvu rero kuri we aho kugira ngo agume kwa Potifari mu ka Potifari amwemere akomeza azamurwe mu ntera ariko atakiri kumwe n'Imana azemera kujya muri gereza ariko ari kumwe n'Imana ndagira ngo mwumve kumaramaza kwa aba bana b'abasore mwumve kumaramaza kwabo
ibyo wowe wita amahirwe uvuga ati ni amahirwe kuko uyu munsi abantu barajya mu busambanyi barajya mu byaha barajya mu bujura kuri bo babyita amahirwe kuba noneho yababonye umuntu ukomeye nk'uyu mubwiye ati turyamane arabyita amahirwe ariko urebe ukuntu ibyo ngibyo wita amahirwe wowe abandi babibona nk'umwanda kandi koko ni umwanda kubera yuko niba bishobora kubatandukanya n'Imana yabo ni umwanda kuko Imana yabo niyo bahisemo kuko ni wo mugisha bafite nta wundi mugisha bafite rero kuri bo niyo mpamvu kubabwira ngo urabakoresha ikintu gituma batandukana n'Imana ntago babyemera reka turebe muri tangiro ibice 39 umurongo wa 9 iyo uhere ku murongo wa mbere ubona uko byagenze kuntu Yosefu Imana yari yaramuhaye umugisha mwinshi cyane tukabona n'ukuntu uyu mudamu muka Potifari yabengutse Yosefu kuko yari mwiza ibi bintu by'abagore babapfapfa umugore afite umugabo ariko arajya kubona umwana w'umusore nkaho yabonye umwana w'umusore ngo amubone ko yamufata nk'umwana we arabona umwana w'umusore akamubona gusambanamo nibyo byeze no muri iyi minsi ubona abantu baba mama bakuru bakuze bemera gusambana n'utuntu tw'utwana dutoya utu dusore natwo tuhari natwo twabona ngo naba mama ngo bafite amafaranga tukemera kunanirwa kubaha Imana tukemera gusambana uko uyu muka Potifari yabigenje kuri Yosefu ni ku umusa abagore benshi bameze babaye nka ba muka Potifari bashaka gusambanya abana b'abahungu batoya abana b'abahungu no badafite kubaha Imana mu mitima yabo bakarekura ngo kubera ngo barabagurira imodoka ngo barabagurira amatelefone uyu munsi umuntu avuga ati wumva abantu baganira ngo wagize amahirwe ngo wabonye umugore ufite amafaranga na ukabura aho ngaho uri umumama wakaye wiyubaha uri mu busambanyi n'abana umenye ngo uri mu ka Potifari kandi herezo ryawe ntabwo ari ryiza hari n'abagabo bameze gutyo mugabo mukuru aho yabonye umwana w'umukobwa ngo amubonemo ko yamugira umwana we amubone ko yaba mushikiwe akamubonamo gusambana ibyo byose mwibuke yuko Imana irabareba ijisho ry'Imana ribariho kandi ntabwo Imana izihanganira inkozi zibibi zizarimbuka kubera yuko Imana yatugeneye agakiza kugira ngo tureke ibyaha tuzabone ubugingo buhoraho twizera umwami Yesu Kristo ntabwo ari kugira ngo twirwe dushayisha rero ku murongo wa 9 Yosefu asubiza nyirabuja akavuga ati muri uru rugo nta wurundutamo kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe kuko uri umugore we none nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana muma muramwumva Nago ari kuvuga ati se nacumura gute na muri murande bahantu ndi ko ari mu gihugu kitarike mubyibuke nta muntu umwe wabo n'umwe wari uhari naki kuri warabona ibyo binagiye gukora arabizi ko biramuzanira icyo yakwita ibyago bikomeye ariko kuri we ibyo biti ibyago ni amahirwe akomeye kuri we kuko ibyago bikomeye kuri Yosefu nuko yatandukana n'Imana amahirwe akomeye rero nuko yagumana n'Imana aho yajya hose n'ukugera mu rupfu nuko yaba ari kumwe n'Imana reka tugire kumaramaza kumeze gutyo kuburyo nta kindi kintu yitayeho cyose aravuga ati ngiyewe nabasha ne gukora icyaha kimeze gutyo ngacumura ku Mana yanjye nicyo arimo yibaza ariko mubaza ati nge nacumura ku Mana yanjye gute kuko kabone nubwo ndi kure y'umuryango wanjye ariko ntabwo ndi kure y'Imana yanjye uyu munsi abantu benshi barajya mu mahanga bakavuga turi kure y'imiryango bagasamba n'abakiba bagakora ibyaha kuko bari kure y'imiryango ariko umenye ko waba kure y'umugore wawe waba kure y'umugabo wawe waba kure y'ababyeyi bawe waba kure y'igihugu cyawe ariko ntabwo ujya kure y'Imana kuko ahantu hose Imana irahari umenye ngo hose irahari uri mu Rwanda irahari uri mu mahanga irahari uri muri hoteli irahari uri mu bwati irahari aho waba uri hose irahari rero abantu bose basha kujya kure yabo ntibakubone ariko Imana irakubona Yosefu rero yarabisobanukiwe aravuga ati nashobora gucumura ku Mana yanjye gute nubwo ndi mu gihugu kitari icyacu nubwo ndi kure ya data nkaba kure y'abavandimwe banjye ariko sindi kure y'Imana rero sinshobora gucumura ku Mana yanjye aha uyu mudamu yakomeje rero kujya bibwira Yosefu kugeza ubwo ngo buke yinjira mu nzu gukora umurimo ni kuri 11 ari nta bandi bagabo mu nzu barimo uwo mugore afata umwenda waramubwira ati turyamane amusigira umwenda warahunga arasohoka abonye uko amusigira umwenda wagahunga agasohoka ahamagara abagabo bo mu nzu arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro yanyegereye ngo aryamane nanjye ntabarisha ijwi rirenga maze yumvise nteye hejuru ntabaje asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga urumva ukuntu amubeshyeye dukomeze epfo murebe ibyago ibyo twita ibyago byageze kuri Yosefu ku murongo wa 19 shebuja yumvise amagambo umugore wamubwiye ati uko ni kumugurano wawe yangiriye uburakari bwe burakongezwa shebuja wa Yosefu aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe bakingirana n'imbohe z'umwami aba muri iyo nzu y'imbohe Imana nitugirire neza urumva
yagiye ngo ariko 21 ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu amugirira neza amuha kugira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Urumva ntabwo ibyo yakoze we yariteguye ibintu byose kuvuga no kumunaga muri gereza nta kintu bimutwaye kuko muri gereza arajyanamo n'Imana. Turana kwa ngaha muri gereza n'undi yajyanyemo n'Imana ye kuko agugira ngo yubahe mu kapotifara atandukanye n'Imana aremera kujya muri gereza. Iyi ni imitima y'abantu bamaramaje. Tugiye ku nkuru za Yobu murazizi amasaha yagiye. Inkuru za Yobu ukuntu yarwaye Satani akamugeraho agatwara abana be agatwara ibye byose ariko Yobu agakomeza avuga ngo naho yanyica njyewe napfa nyiyiringira. Abo ni abantu bomatanye n'Imana ku buryo naho wamukangisha ibyago n'amakuba ukamukangisha uburwayi ukamukangisha gupfusha ukamukangisha ubukene aravuga ati Imana yanjye nzagumana nayo. Niko byagenze kuri Yobu. Satani yaragiye amugeraho agera ku bye byose agera no ku mubiri we ariko aravuga ati naho Imana yanjye yanyica nzapfa nyiyiringira ntabwo nzikuraho gukiranuka kwanjye. Uwo ni umuntu womatanye n'Imana ku buryo ibyago gupfusha ubukene amakuba indwara ntabwo byamutandukanya n'Imana ye. Ndakwifuriza nayo ko ukomera ku Mana yawe. Niba icyo nshobora kugutandukanya n'Imana wisuzume ntabwo ugeze womatana n'Imana. Kandi abantu bazabaho mu buzima bwa none n'ubw'iteka ryose n'abantu bomatanye n'Imana n'abantu ubuzima bwabo babwegura Imana bakomatana nayo bakemera kumaramaza muri byose bubaha Imana bakemera kubaha iby'Imana ishaka atari iby'abantu bashaka. Turangize muri Zaburi 16:6 murongo wa kabiri ni Dawidi avuga ngo nabwiye Uwiteka nti ni wowe mwami wanjye nta mugisha mfite utari wowe Imana nihabwe icyubahiro nta mugisha mfite utari wowe nta kindi kintu na kimwe gishobora kunezeza umutima wanjye nta yandi mahitamo nshobora kugira Uwiteka uretse wowe. Ibyo abandi bakwita umugisha byose kuri njyewe ntabwo ari umugisha ahubwo umugisha mfite ni wowe wenyine. Niyo mpamvu nta kwemera kugutakaza. Niyo mpamvu Dawidi yageragejwe akajya kuri Sawuli akamwirukankana ibihe byose ariko agoma yomatanye n'Imana ye kugeza umunsi Imana yamutabariye imugeraho. Nawe rero komera ku Mana aho kugira ngo wicare ibwami ukomere utari kumwe n'Imana. Wakwemera kujya muri gereza, wakwemera kujya mu itanura ry'umuriro uri kumwe n'Imana, wakwemera kujya mu rwobo rw'intare uri kumwe n'Imana, wakwemera kumera nka Yobu ukagera kuri ukababazwa ari kuri kumwe n'Imana aho kugira ngo wicare cyangwa ube mu buzima wita ko bukomeye utari kumwe n'Imana. Kuko ubuzima butarimo Imana burimo umuvumo. Ubuzima butarimo Imana ntabwo buramba ariko ubuzima burimo Imana buraramba. Urabona kuntu Yosefu Imana ku iherezo yaramuzamuye imushyira hejuru kuko yahisemo guhitamo Imana. Ku mahitamo yose Yosefu yahisemo Imana. Saduraka na Meshaki na Bedenego ku mahitamo yose bahisemo Imana. Danieli ku mahitamo yose yahisemo Imana. Yobu yahisemo Imana n'abandi bose na Aburahamu abantu bose ubona mu ijambo ry'Imana bahisemo ko amahitamo yababa Imana. Amahitamo yawe n'ab'Imana nawe Imana izaguhitamo kandi uzahirwa mu nzira zawe zose. Kuko ari nta muntu wahisemo Imana ngo akorwe n'isoni, nta muntu wahisemo Imana ngo amwarwe. Naho uyu munsi wagaragara ibihe byakugaragaza nkaho umwaye, byakugaragaza nkaho nta mahirwe ufite, byakugaragaza nkaho wabuze ubwenge. Kuko abantu bajya bavuga ngo n'uburu bwenge Imana izakureka bakabishyira no mu manyanga, ariko ibyo bita ubwenge bwa kamere uzabureke ufata ubwenge bwo mu ijuru. Situasiyo yose ubuzima bwose waba urimo naho waba uri mu kazi mu rugo upfa kuba uri kugakora uri kubaha Imana ibyo abarimo byose tubona kuri Morodekayi yubashye Imana akanga kuba kunamira Hamani akubaha Imana akemera no kugera ku rupfu ariko kuhereza Imana yaramuzamuye. Kuko ari nta muntu n'umujyu uhitamo Imana ngo akorwe n'isoni. Uhisemo Imana wese amaherezo ye aba meza. Twese reka duhitemo kuba komatana n'Imana ntihagire ikintu na kimwe kidutandukanya n'Imana. Kuko icyo kidutandukanya n'Imana ukemera umunsi umwe kizatandukana nawe. Ariko uhitamo gutandukana n'Imana ntabwo Imana igitandukana nawe no ku munsi w'amakuba ihorana nawe. Imana nibagirire neza. Reka dusenge. Turagushimiye muremyi w'isinijuru umucunguzi w'ubugingo bwacu Imana y'amahoro kandi yo kwizerwa. Turagushimiye ku ijambo ryawe ritwigisha kandi riduhugura. Reka natwe amahitamo yacu abewe muri byose yaba mu byugaragara nkaho byatujyana mu bibazo byatuma tugira ibyo dutakaza ariko twemere gutakaza byose we tukugumane tukomatane nawe imisi yo kubaho kwacu kose. Udushoboze kandi uduhe imbaraga abumvise ijambo ryawe bose bakushoboze kandi bahe imbaraga amahoro yakomeza twikira imitima yacu Mana mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen.